abasore ba General Sultan Makenga bongeye kwihesha icyubahiro gikomeye cyane. Ese iyi nkuru irihutirwa cyane cyangwa se mbanze nkubwire ko AFC M23 yamaze kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda? Kubera iki se byagenze bite? Kubera iki abazungu banze kwinjira imbere muri Kongo ahubwo bagahamagaza M23 AFC ariyo yinjira ku butaka bw'u Rwanda? Ndashaka kugira ngo nkubwire iyi nkuru ikomeye cyane. Birasa nkaho hari uburyo intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora kugendamo kubera abazungu AFC M23 yahuye nabo ku butaka bw'u Rwanda. Gusa mbere yuko ndambura iyi page ikomeye cyane, reka mbanze mwibutse gukora subscribe nimba ari ubwa mbere uduhuye kuri no muyoboro, kandi nimba dusanganwe kora like ubundi ngucishe muri iyi mirongo ikomeye. Ndavuga amagisa ari kuberamo imirwano ikomeye cyane. Mu kanya gato gaseze hari umwe mu bantu bamaye makuru agira ati mu cyerekezo cya Nzibira muri teritwari ya Warungu muri Kivu Amajyepfo hari urusaku rw'ibiturika bihambaye cyane, kandi birasa nkaho hari matekwa zafashwe nyuma yuko abarwanyi ba Wazalendo bashakaga kwerekeza muri Nzibira indani ariko bakagwa mu mitego ya AFC M23. Uku kugwa mu mitego ya M23 byongeye gutanga igisobanuro nyakuri cyo gukanda ahababaza cyane, kubera ko bivuga ko babonye igisobanuro gikomeye cyane mu maso yabo. Iyi ni page ikomeye cyane yatumye habaho ukugena uburyo bagomba gufatwa ako kanya hatiriwe hasabwa ubundi buryo, kubera ko Haduyi yari yamaze kwinjira ahantu habi cyane. Amwe mu makuru y'ingenzi avuga ko inzego z'ubutasi za AFC M23 zari zamaze kumenya ko mu cyerekezo cya Nzibira gishobora kuba ari cyo cyerekezo kigiye kunyurwamo n'abashaka kugira ngo bajye gukatinga amayira ya AFC M23 bayinjirane inyuma indani ku misozi ireba mu kibaya cya Ruzizi. Bivugwa ko AFC M23 iyita abafungira muri iki cyerekezo ibyari gukurikira byari imirwano yari guteza ibindi byago bikomeye, kandi bigasa nkaho n'ubundi ari gukomeza gushimashima uburyo bwo gusatira icyerekezo cya Bukavu. Ayo ni amwe mu makuru y'ingenzi kandi amakuru aremereye cyane amaze kugera hanze. Gusa ku rundi ruhande nateye icyumvirizo gikomeye cyane mvugana n'umwe mu barwanyi ba AFC M23 wavuye i Goma yerekeza i Bukavu. Namubaje ibibazo bitatu. Ndamubaza ati mu masaha 6 asize twavuganye uri Goma, i Bukavu wagiye mu kazi cyangwa woherejwe ku mirongo y'imbere y'urugamba? Arambwira ati twatangiye kohereza kampani zigera muri 15 mu bihe bitandukanye nyine ziri kugenda zikora rotasiyo. Rero naje mu buryo bwa logistique y'intwaro. Ndamubaza ati ariko wijya kure cyane, hari amakuru y'ingenzi avuga ko haba hari uburyo bwo kujya gutabara mu cyerekezo cya Nzibira aho ngo umwanzi yaba yatangiye kwinjira Nzibira ku bwinshi. Aya ni amakuru y'ingenzi agaragaza neza ko ibintu bishobora kuba biri kwerekeza iwa Ndabaga. Ndongera ndabaza ati ariko amakuru ahari aravuga ko hari ibintu bishobora kuza kuba bibi cyane kurenza ibindi byose, kubera ko bivugwa neza ko haba hari ikintu gishobora kuza kuba mu masaha ya nyuma ya saa sita mu cyerekezo cy'ingenzi kandi icyerekezo gikomeye gishobora kuza kugena uko hari abasirikare boherezwa kuri Nzibira, kubera ko hari ubwoba bw'uko Nzibira ishobora kugwa mu biganza by'umwanzi, kuko hariyo agisi nibura ishobora kwangiza abasirikare ba M23 bari muri teritwari ya Mwenga, ku buryo hashobora kubaho uburyo bwo kunyura mu bitugu by'ishamba rya Mwenga muri Itongwe. Arambwira ati ibyo byose birashoboka cyane, ariko ikintu cy'ingenzi ntago dushaka guha ukwaguka k'umwanzi mu byerekezo bitandukanye, kuko guha umwanzi uburyo bwo kwaguka mu buryo butandukanye biraza kudushira mu kaga. Ari nayo mpamvu twamwimye amahirwe ye kwerekeza muri Nzibira. Iyi ni page iremereye cyane, page ikomeje kugaruka ku mutekano na politike na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Ku rundi ruhande rero, mbere yuko nerekeza kuri ya nkuru nababwiye AFC M23 yambutse umupaka ikinjira ku butaka bw'u Rwanda ku mpamvu ikomeye cyane, reka mbabwire ko muri teritwari ya Masisi urusaku ruremereye cyane rw'ibiturika rusa nk'urwamaze gukendera muri aya masaha ya nyuma ya saa sita yo kuri uyu wa gatanu itariki 29 z'ukwezi kwa gatanu. Amakuru ahari akavuga ko hari impamvu yuko M23 yamaze koherezayo bamudahusha benshi bashobora kurasa mu birometero hagati
ya 2 na metero 200, bikavugwa ko ibyo biri kunaniza umwanzi ku buryo atari gukomeza kurasa kuko yamaze gucibwa intege, ndetse AFC M23 bigendanye n'umuvuduko yari iriho yabaye nk'igabanyije kugira ngo umwanzi yongere yiyegeranye akora andi makosa birimo n'aya mitego. Bivuga ko M23 ikunde gutegana imitego ikomeye cyane yerekana uburyo budasubirwaho ikintu gikomeye cyitwa kureka umwanzi akazana intwaro muri zone y'imirwano ubundi akamburwa intwaro. Iyi ni article navuga ko ikomeye ku mutekano na politike na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Ikinyamakuru Agitoretedo bavuze ko Nyabyondo ikiri mu biganza bya M23 ikiri kontrola n'ubwo imirimo yatangiye, ariko birasa nkaho abaturage bafite ubwoba bitewe n'ibikorwa byabo bishobora kongera kwangizwa isaha no gusahurwa na wazarendo mu gihe zagaruka. Ni nyuma y'uko hari amakuru yari yakomeje guhizwa ko birasa nkaho ari paji ikomeye cyane ku mutekano na politike na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Ariko kandi ku rundi ruhande hari amwe mu makuru avuga ko Major General Stansini Ruzinu, komanda w'akarere cyangwa se regio militaire ya 14 mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yongeye kugaragara mu ruhame, ariko amakuru akavuga ko yari yakoze igikorwa gisa nko gutuka Perezida Frds Antoine Gisekedi Kirombo ku mabi akomeje gukorera igihugu cyabo ndetse no gufunga bya hato na hato abasirikare bakuru. Bikaba byari byavuzwe ko ashobora kuba yarashwe ubwe na Perezida Frds Gisekedi, ariko yagaragaye mu ruhame uyu munsi ejo ku munsi wa gatatu. Ayo makuru rero bikaba bigaragaza ko birimo biragaragaza ko Perezida Gisekedi yaba yishe umwe mu basirikare bakuru nko gutera ubwoba abandi, ariko atari byo binashoboka ko byari bikabyo gusa. Reka rero nerekeze kuri article ikomeye cyane ya M23 yinjiye ku butaka bw'u Rwanda. Amakuru ya mbere yibajijwe na benshi bari imbere muri Kongo yagiraga ati ko abasirikare benshi ba M23 barimo basatira umupaka ku bwinshi. Habaye iki? Nyuma gato nibwo hanyuzeho imodoka z'abayobozi bakuru muri M23. Intumwa za AFC M23 zambutse umupaka zije mu Rwanda kugira ngo zihure n'intumwa z'Ubusuwisi zari zamaze kugera ku butaka bw'u Rwanda mu biganiro bigamije gusuzuma aho ishirwa mu bikorwa ry'amasezerano yasinyiwe iduha muri Katari, ariko agakomereza mu Busuwisi hagati ya Kinshasa na AFC M23 aho ageze. Ni ibiganiro byamaze nibura igihe kinini cyane, kuko amakuru y'ingenzi agira ati ntabwo twavuga ko ari ibiganiro bya nonaha, kuko byasaga nkaho ahubwo abari baje uno munsi ari ugufata ibyari byasigaye mu nyandiko bari bamazemo iminsi bakora. Noneho icyo gihe byari byakozwe mu banga rikomeye cyane. Igitangazamakuru cyatangaje ko mbere y'ibi biganiro intumwa z'uyu mutwe wa AFC M23 zaba nanone kandi zari zamaze kumenya ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubusuwisi bahuye bakabanza kuganira ndetse bakaganira n'abahagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bikavugwa ko uyu mutego AFC M23 yari yamaze kumenya ibyawo. Aya masezerano arimo ingingo zijyanye no kurekura ndetse no kubahiriza agahenge. Amakuru akavuga ko kugeza ubu ngubu nta ruhande rurimo kubyubahiriza neza. Intumwa z'Ubusuwisi byari biteganyijwe ko zigomba kwerekeza ubundi Igoma, ariko kubera impungenge z'icyorezo cya Ebola zihitamo kuguma mu mujyi wa Gisenyi. Biba ngombwa ko abahagarariye AFC M23 aribo bambuka umupaka baza kubasanga ku butaka bw'u Rwanda. Amakuru aturuka ku mpande zombi zitandukanye kandi avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri gusaba ko Ubusuwisi bwagira uruhare muri iyi ntambara hagati ya Kinshasa na M23. Ingingo y'amabuye y'agaciro yo agace ka Rubaya muri teritwari ya Masisi, ibi byibanzweho cyane muri ibyo biganiro nk'uko amakuru abivuga. Ibiganiro bigaragaza ko umuzungu agambiriye ineza apana ibigendanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Rubaya iyi mbabwira ifite agaciro gakomeye mu masezerano y'ubucukuzi bw'agaciro Amerika yasinyanye na Kinshasa mu mwaka ushize, ndetse yewe kandi M23 mu mezi asize yatangaje ko yiteguye kugirana ibiganiro bitaziguye na Washington ku micungire ya Rubaya.
mu gihe ibiganiro byaberaga i Rubavu, amakuru yavuze ko haba havuyemo ibintu bikomeye cyane ku rugamba, ngo murabizi neza ko haba Rubaya haganirirwaho cyane, hari ibitero byari bimaze iminsi bikomeye cyane, ndetse Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakoresheje indege zitagira abapilote mu kurasa ku butaka bwa Rubaya. Amakuru y'ingenzi avuga ko abasirikare bo ku butaka bahabwaga amakuru y'ubutasi n'Abanyamerika, ntago mbese turamenya mu by'ukuri n'iki cyari kigambiriye kwinjira muri Rubaya, ariko amakuru aturuka mu mirongo y'imbere yose y'urugamba yemeza ko M23 nyuma yo kubasubiza inyuma ubu basa nkaho bamaze guceceka, kuko babona ko urugamba rusa nkaho rwatangiye kwinjiramo undi muvuno musha. Ariko kandi mwibutsa gukora subscribe ndetse na comment kugira tuze tubana 5 kuri 5 asante sana.